Yeah.
Yes. Mana ya gachizaka, mana yuhunjiroga, mana na mana mana zimayowe. Yes, we wivugimije muri yawe tekanywe. Boko kwero mbyo sanga. Abantu bose bazazaho ngana twe twaje gitondo cyanowe. Twaje tekanye ndabo twaje mana na mana twaje mana zima. Imana idakoze soni, Imana idahinduka yowe. Imana itatwumvira ubusa witekanye ndabo Imana ni wowe gusa yawe. Mana tawazi imbere yawe ngose nkuko yaje ndatu witekanye ndabo Imana. Hagukira yo kugoko bwa gusezera mana maso witekanye ndabo we. Mana twaje mana twaje mana turi imbere yawe Yesu. Turi imbere yawe witekanye ndabo we. Turi imbere ya mana na mana turi imbere yawe mana nzima data twahageze. Aha niho mwami, aha niho mana na mana, aha niho mana nzima we. Aha niho wadusezeranyije witekanye ndabo we. Aha niho wavuganye n'umugaragu wawe witeka mana ngabo uzatugezayo uzadushingayo ku musozi w'umwandu wawe yowe mana twaje mana twaje mana twaje mana twaje yowe igitondo cyano witeka ngabo igitondo cyano mana ya mana yowe igitondo cyano mwami witeka ngabo imana yowe nk'uko imana kazi yahagizwa n'amazi y'imigezi yesu mana natwe turaje muri iki gihe mwami yowe twaje twaje mwami iki cyumweru witeka ngabo imana yawe traje muri Pentecote da Sangre mwami iteka we traje mana ya Abraham mana ya Isaka mana ya mana mana nzima yawe we wahozeho uriho kwanza iteka ryose ntuhinduka yawe uri mana idahindurwa n'ibihe yose uri mana mugenga w'ibihe mwami yawe Mwami yawe
mana imisi witeka nyika wewe imisi mana nyamani imisi mana nzima wewe kukuri mani tangaza iherezo mwitangiro mwami wewe wagira neza mwami twabona kugira neza kwawe twabona neza yawe wewe mana wagaragara mana waseruka mana wagaragara mana waseruka wewe mana wakwita mwiteka nyika wewe uri mani seruka bikagaragara Yesu uri mani seruka bakabimenya witeka nyika bimana wewe uri mani seruka mateka ndahinduka mwami wewe mana turakunyote wewe Yesu mana niwe twifuza igitari cy'amahanga mana nzima wewe niwe twifuza mana nyama niwe twifuza mana nzima wewe Yesu turaje mwami turaje gitondo cya none wewe turaje mana nyama na turaje mana nzima wewe turi imbere yawe witeka nyika wewe imitima yacu tuyisutse imbere yawe mwami wewe imitima yacu tuyisutse imbere yawe witeka nyika wewe uri mana irondora imitima witeka mwami wabami wewe uri mana uri mana uri hejuru ya byose uri mana mwami wabami uri mana nyamana uri mana nzima yawe igitondo cyane ni mwami turaje mwami yawe ibihe tugiza byose mwami tubizanye imbere yawe yawe ibiduhagurukira byose mwami yawe ibiducinyege byose witeka nyiga wewe ibiremere imitima y'ubwoko bwawe mana turaje Yesu turaje gitara cy'amahanga mana nzima yawe ijambo ryawe ni rizima mwami yawe waravuze ngo yemwe abarushije barebere muze musange ndabaruhura yawe mana mana yo kwizerwa mana yo kwizerwa yawe mana nyamana mana nzima data yawe utaturenge ninde yaturengera mwami yawe utarengeye ubwoko bwawe ninde yaburengeye yawe aya mamra talanga malo rimambre katalanga mazeke tuwe yesu mana tabara mana tabara mana tabara mana tabara yawe seruka mabi wa wabi seruka kitercha mahanda mana nzima yawe seruka mana nyamana seruka mana nzima yawe seruka nzinzi yacu seruka gakiza kacu seruka buhungiro bwacu yawe mana iki ni cyo gihe yesu rama mrakalanga mazeketere rima mrakalanga mazakatele mwanga mwale rima mrebo shatanga makukete mana wagaragara mana waseruka mana watsinzira yawe uri mana sobanuye sobanutse yawe uri mana isuri bishwe iteka nyiriga bimana yawe uri mana mana uri mana mana uri mana mana yawe uyu musu wa none mwami wabami yawe uyu musu wa none gitaza mahanga mana nzima yawe mana twaje mana twaje mana turi imbere yawe iteka nyiriga yawe turi imbere yawe mana nyamana turi imbere yawe mana nzima yawe uri mana idahinduka uri mana idakoze isoni mwami yawe uri mana idakirirwa ngo wibagirwe mana ibuka yawe ibuka mukunzi mwiza wikagicara cy'amahanga mana nzima yawe kubw'ubuntu bwawe yesu kubw'ubuntu bwawe witeka nyiriga mana yawe kubw'ubuntu bwawe mana nyamana kubw'ubuntu bwawe mana nzima yawe uri mana ihindura ibyananiranye yawe uri mana ihindura ibyanze guhinduka yawe ibidasohokera abana b'abantu witeka nyiriga mana yawe Yesu turaje mwami turaje yawe turaje mana nyamana turaje mana nzima yawe turaje witeka nyiriga wowe abana bawe n'ubwoko bwawe yawe umukumbi wawe witeka yawe abagaragu bawe witeka mana we iki cyumweru witeka nyiriga wowe mana iki cyumweru mana nyamana yawe iki cyumweru mana nzima yawe Yesu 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 tabara mwami wabami we tabara gitara cy'amahanga mana we tabara mana nyamana tabara mana nzima yawe Yesu turi imbere yawe mwami wabami we turi imbere yawe gitara cy'amahanga mana nzima we mana yagakiza kacu mana yabuhungiro bwacu mana nyamana mana nzima we Yesu tuvuga ikibukwa gitondo yawe tuvuga gitara cy'amahanga mana nzima we twabonye kunaneza kwawe uracyari ya mana duhinduka Yesu duhinduka mwami wabami we duhinduka gitara cy'amahanga mana nzima we abantu bajya basezeranya ntibasohoze mwami we uri mana isezeranya kandi igasohoza yewe uri mana inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo usubize ibimenyetso n'ibitangaza gitara cy'amahanga Yesu we mana tabara mana tabara mana turengere yewe mana seruka gitara cy'amahanga mana nzima we mana rambura ikiganza cyawe mwami
Uri mana, uri mana, yawe. Uri mana, tabesha, yawe. Uri mana.
manida kozisione yitarza mahanga mananzimewe Yesu twaze yawe twaze kutarza mahanga mananzimewe twaze mana nyamana twaze mananzimewe Yesu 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 mana wakaragara mana wasiruka mana watabara we mana wakaragara mana wasiruka yawe mana yitonde chanono wete kanyinga we twakwinginga mwami wabami yawe twakwinga ina yitarza mahanga mananzimewe Yitonga chano ne mbabi wa mami yewe Ya mabla katalanga malea Brahma shata mami teleo Ibo katalanga mazaka teke tele maranga mazikite Mukawe Uwe ni watu seza njize yawe Umujana maukuli Umufasha nyawe mami yawe Uwe watu seza njize mami wa mami yawe Kutu za tu sika tukwe njini mpunji mami wa mami Uwe za tu sika mwaka uza tukwe muka wawela Muka wawela we Muka wawela we Muka wawela we Uju wije njize yawe Uju sabano uja sabano uja yawe Uju siri nuku murongo yawe Muka wawela tukwaza yawe Muka wawela tukwaza Mukawera trakunyotiwe, mukawera trakusakarawe, Rama braka chalanga bale, Rama chalanga mazeketele malanga bale, Ea kata katalanga bareketele bale, Rima chalanga mazaka chalanga bale bale. Ayayayayaya, mukawera we, mukawera we, mukawera we, Haricho akuri jitondo chanone we, Haricho akuri musu wanone we, Haricho akuri musu wanone we, wakabiri haricho akora umunsi wa gatatu yawe haricho akora umunsi wa kane yawe haricho akora umunsi wa gatanu yawe haricho akora umunsi wa gatandatu yawe haricho akora umunsi wa karindwi yo muziro yawe mana yakakiza katwe mana yongero katwe mana nyama yawe mana nzima yawe twaze mabe twaze yawe twaze gutarza mahanga mana nzima yawe twaze mana nyama na twaze mana nzima yawe Yesu Yesu twaze yawe twaze gitarza mahanga mana yawe twaze mana nyamana twaze mana zimwe ibiremere ngo kokwa ubitremere mabe yawe ibiduhigiza mabe yawe ibitwebwa ni kurisha baraka yawe ibitsikame ngo kokwa we yawe mana twaze yawe twaze mabe twaze gitarza mahanga mana yawe twaze mana nyamana twaze mana zimwe yawe twaze mana gakiza katu twaze mana rutwe bwa twaze twaze mutabazi wacu yawe Uri mana yo kwizerwa uri mana yo kwiringiwa uri mana nyamana uri mana yo mana twagwamagara we twagwamagara gutetsa mahanga mawe uri mana uri mana uri mana uri mana uri mana yo iye tere bo satalanga bale brahma shanti makakate trahma gari yo mizuri yo we trataka matrata baza trataka matrata baza yo we trahma gari yo mizuri trahma gari yo mizuri yo Trama gari yemezuru, trama gari yemezuru, trama gari yemezuru. Trata kamba ya we, trata baza we. Ichamu na satrezu kemacho we teka nyuga we. Mana tukawone mirimo ya we ya we. Mana tukawone mirimo ya we teka nyuga we. Mana tukawone mirimo ya we, mana nyamana ya we. Mana ya gachi za katu ya we. Mana ya unje vatu ya we. Haba bambio mana ya vini mwame ya we. Mana karangara, mana suruka, mana karangara. Mana suruka we, itamure mwaka mami ya we, itamure gitarza mahanga mana we, ui manu jiwa tu kamisa watu suwa kuni miskwaro ya we, ui musu wanone mami ya wami ya we, ui musu wanone gitarza mahanga mana zina we, ira ndefu mana nyamana, ira ndefu mana zina we, mana tuwaze ya we, mana tuwaze ya we, mana tuwaze uite kashika mo we, ui mara yo kuizerwa ya we, Yesu Yes, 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 mami wa mami ya we, ya we, mana tabara ya we, tabara kitarza mahanga mani,
turengere mwami yitondo cyane turengere abana bawe n'ubwo kobwa wewe turengere mukumbi wawe wewe turengere ndati cyoro yawe wewe musozi wawe mwami turaze Yesu turaze kutatsa mahanga mana nzima yawe mana turi imbere yawe mwami wa turi imbere yawe kutatsa mahanga mana nzima yawe ya mambla talanga mose kutele mole rimambra talanga mose kutele Yesu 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 mana jenda jenda yawe jenda jenda mukoko gawe jenda jenda mabu iteka yawe jenda jenda mana yawe jenda jenda uiteka yawe mana tunganya yawe mana tunganya uiteka yawe mana tunganya yawe mana tunganya uiteka yawe mana yawe tunganya mana yawe Yesu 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 Mana yawe tokwini mana tragwenda yawe ikitondo cyano witeka nyaka mana yawe ikitondo cyano mana nyama ikitondo cyano mana yawe mana twaje mana twaje mana twaje mana twaje yawe Yesu Brahma satama krakati ramambra salanga mali remambra katalanga mali shantamambra talanga mali remambra katalanga mazekete mana wakwibuka yawe mana wakwibuka yawe mana wakwibuka yawe ibuka mwami wabami yawe ibuka kutereta mahanga mana zewe ibuka mana nyama ibuka mana nzima yawe ibuka mana idacanwa ngo yibagirwe mwami yawe ibuka uwiteka nyiringa bimana yawe wowe wirahiriye mwami wabami yawe uri mana itazikuguruza uri mana iticuza uwiteka nyiringa bimana yawe icyo wasezeranye cyo kugikoza gikora yawe uri mana idakora imirimo yayo igice mwami yawe uri mana iri hejuru ya byose yawe uri mana uri mana uri mana yumva ibyo usabwa yawe mana twaje yawe twaje giteretse amahanga mana nzima yawe twaje mana nyamana twaje mana nzima yawe mana tumeze nabi yawe mana tumeze nabi uwiteka nyiringa bimana yawe mana tumeze nabi ubwoko bwawe yawe mana tumeze nabi ubukumbi wawe yawe Yesu mwami yawe mwuka we nicyo nta kindi cyakuzanye yawe mwuka wera nta kindi cyakuzanye yawe mwuka wera yawe mwuka wera yawe uyu munsi wa none mwami yawe uyu munsi wa none gitaritse amahanga mana yawe uyu munsi wa none mwuka wera yawe uyu munsi wa none yawe imirimo yawe Yesu imirimo yawe mwuka wera yawe mwuka wera w'Imana Data yawe uyezuye Kristo mubambuye yawe mwuka wera wera w'Imana yawe mwuka wera w'Imana yawe Yesu Brahma shande makra katalanga male rima mbe katalanga Yesu mwuka wera we mwuka wera we we wasezeranyije yawe ngo twasame cyane mwami yawe uzaduhaza we mana tumeze nabi yawe mana tumeze nabi yawe mana tumeze nabi yawe mana tumeze nabi Yesu mana ibuka yawe ibuka mwami wabami yawe ibuka umukumbi wawe yawe ibuka umukumbi wawe iteka nyiringa bimana yawe ibuka ubwoko bwawe yawe ibuka abagaragu bawe swe Yesu uri mana ibinyuma y'ijambo ryavuganye n'umugaragu wawe Yesu uri mana nyamana yawe uri mana rurema Data iteka nyiringa mana garagara yawe mana itamurire yawe mana kinzira yawe mana we mana we mana kinzira yawe dukeneye kubona breakthrough mwami we iki cyumweru we iki cyumweru gitaritse amahanga mana nzima we mana watugenderera mana wadusura yawe mana waduha amaso masa kuko mugaragu yawe mana watanga amaso masa yawe amatwi y'umwuka yawe mana watanga umutima mushya yawe imitekerereze mishya yawe imigendere mishya yawe imirebere mishya yawe imyumvire mishya yawe mana garagara mana urasohoye igitaro cy'amahanga mana nzima nta kikunaniro yawe
Yesuwe mambra chalanga mazeketele malanga mali rimangre ketele malanga mazeketele mami chini chini Yesuwe chini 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 sabahanga mana zimayo tuwa kuona mami yawe tuwa woni mirimo yawe yawe tuwa wona kutina neza kwa winte kanyo mana ya gachiza kachu mana yu hunjiro kachu mana ya mana mana zimayo Yesu mana yakachiza katuwe mana ibuhungiro bwatuwe mana ipentekote mwame yawe mana watugenderera mana wadusura yawe mana wakwambika data yitereza mahanga mana nzima yawe Yesu we Yesu we ramambra chalanga male ramambra katalanga male ramambra satalanga male riketele malanga male Yesu wa milele baba yawe wa uzima wa ushindi kimbilio wewe ndiye Jehova yawe wewe ndiye kimbilio letu baba wewe ndiye fariji wetu Jehova yawe onekana baba yawe onekana Jehova onekana Israeli onekana Mungu mkuu onekana yawe baba onekana baba onekana baba onekana yawe tembea baba tembea tukuone Mungu Yesu mkono wako wa kuume wenye uweza na mamlaka na utawala baba Yesu mkono wako tuone baba ishara zako na miujiza yako ionekane Jehova Yesu tarambe mwami yawe ibintu byo gusunikiriza mwami yawe ibintu byo gusha mwami utekanye we mukawera w'Imana yawe mukawera w'Imana yawe mukawera w'Imana yawe wewe sibintu yawe wewe ndura mateka yawe mukawera w'Imana data yawe mukawera w'Imana data yawe warivuje mu isambu rya umwami yawe ngo sikubwimbaraga sikugamaboko yawe sikubwimbaraga yawe sikugamaboko yawe ahubwo kumuka wa wewe ahubwo kumuka wa wewe yawe wa musozi we yawe wa musozi we yitse imbere bwo kumimana wa musozi we yitse Mukawera we.
mwuka wera w'Imana data yawe atmosphere kirere yafunguka atmosphere yere yafunguka yawe igitondo cya none mpambe yabambi yawe atmosphere kirere mpambe yawe atmosphere mana mpambe ahantu twakumva imirindi yawe twakumva gukora kwawe yawe twakumva ubwiza bwawe yawe twakumva kubaho kwawe iteka ni Imana yawe mana twakubona yawe mana wagaragara mana waseruka yawe
Mana wa kuri mirimo, mana wa kuri mirimo, mana wa kuri mirimo, ya mambla talanga male.
You can put everything in order, oh my God.
You can transform, oh my God. You can change, oh my God. You can heal, oh my God. This is the time, oh my God. This is the season, oh my God. For Holy Spirit to work. For Holy Spirit to work. For Holy Spirit to work. Holy Ghost power. Holy Spirit. Remember Talanga Male Male. Remember Talanga Male Male. Yahweh. Remember Talanga Male Male. Remember Talanga Male Male. Remember Talanga Male Male. Remember Talanga Male Male. Remember Talanga Wamusozi wewe, wachibazo we, waburwayi we, wabugomba we, wabukene urumva, wabugomba urumva we, waburwayi urumva, uyu munsi wa none yawe. Ah!
Yes,
Yes. Kitari cy'amahanga. Buhungiro bwacu nsinzi yacu. Kunesha kwacu umudendezo wacu. Uwo niyo wasezeranye. Kutadusiga nk'imfubyi. Azadusukira mwuka wera. Mufashe udasanzwe. Hallelujah. Gitondo mu nzu y'Uwiteka duciye bugufi. Wakira impano iruta impano zose. Mwuka w'Uwiteka genda. Mwuka w'Uwiteka ngo inuheshe Kristo icyubahiro. La pratalama. Landele boshia bakapalakale. Rabrea shata kafelekere. Yeah, bash. Labrea ma. Yeah. Holy Spirit. Mwuka wera. Mwuka w'Isumba byose. Mwuka w'Imana. Mwuka wa Kristo. Turi imbere yawe. Turakwihaye. Turakwiyeguriye. Turakwitambiye. Labra pale utugenzo gushaka ukora umurimo wawe nta nkomyi ubikore neza nta ntambamye ukore na ugwitambika imbere. Thank you. Tugushimiye ko nta kikunanira. Cyahagurukiye cyose uragisohoza. Dushaka kubona iki cyumweru. Turasamye cyane. Turanyotewe cyane. Turashonje cyane. Kubona gukora kwawe. Kubona imirimo yawe. Imirimo dukoramo n'imirimo dukoresha. Twiteguye kwakira imirimo yose watugambiriye. Urakoze kuduha umugisha. Abashoboye kuboneka mu nzu ya gitondo. Nababo. N'abakurikiye, n'abahafi, n'abakure. Ukore murimo muri bo. Ubakorere mu murimo. Hanyuma utugabire ibyagutse watugeneye. Kibaro cyose kibi cyawe. Kubwa Kristo Yesu Umwami. Amen. Amen. Thank you. Oh.